Ikirayi kihiye kiryoshye kandi gisa neza. Ndabona ndabasuhuje kwa kundi gusanzwe ariko bashyashya mwebwe ndabayambire mvuga ngo yambi. Ibirayi muri kubona hano ku meza bitekwa mu buryo butandukanye. Ni kenshi uzajya mu rugo, ni kenshi uzahaha ugasanga mu rugo rwawe ntabwo ibirayi byahabura. Muri stock nyine ibirayi ntibyaburamo. Ni kimwe no mu kiribwa gitekwa ku buryo bwinshi butandukanye, uhora uhindura imirire yacyo kandi kikarushaho kuryoha cyane. Uyu munsi ugiye kureba rero uburyo wateka ibirayi biriho ikirungo bikaryoha kandi bikaryohera umuntu bitegure cyangwa se naje kakuryohera. Mbahaye ikaze. Nitwa Isabelle Dusengimana. Icyo dukenera n'ubundi ni ibirayi, ibindi turi buza gukenera ndabibereka nyuma. Turatangira tubikatamo ibipande. Bitewe icyo twakoze ni ukubironga. Nakubwiye ko uruhu rw'inyuma ku kirayi ariho intungamubiri nyinshi ziba zibereye. Niyo mpamvu twakoresheje amazi meza turabironga koko tubona ko bikeye, ntabwo tugeze tubihata. Nawe niko uzabitegura. Hanyuma rero bya birayi byacu turabikatamo ibipande bine. Ibipande bine bitewe n'uburyo ubikunda, ariko ushobora kubikatamo ibipande birenze bine cyangwa se ukaba wabikatamo kabiri. Cy'ingenzi nuko uri buze kubiteka nkuko ngiye kukwereka kandi bikakuryohera rwose. Bya birayi benshi bavuga bati ibi ngibi mbirya ari uko nagiye mu kabari gusa. Ndagira ngo nkwereke ko rero nawe ubwawe mu rugo iwawe wabyitegurira kandi bikarushaho kukuryohera. Genda rero bikatamo ibipande bine, kirayi kimwe gikatemo kane nkuko uri kubibona. Forume ni imwe cyangwa se ubikatemo kabiri. Hari igihe wagitegura ikirayi kimeze gutya gikase kabiri. Uyu munsi rero nuko nahisemo kubikatamo ibipande bine kugira ngo bize kuba bifite ya shusho nziza twifuje. Burya uburyo ibiryo bisa, uburyo ibiryo byateguwe, decoration yabyo cyangwa forme yabyo nabyo biri mu bituma ugira apeti yo kubirya ukarushaho kuryoherwa. Ibiryo bisa neza, amaso ararya, hanyuma wamara no kurya rero ku munwa ukumva bya biryo biraryoshye cyane. Nkuko mubibona tumaze kubikatamo bya bipande bine, forume yabyo ni imwe. Turakurikizaho rero kujya kubitegura mu gikoni. Urabona ko bisa neza cyane, no gushya rero biraza gushya ari ibirayi bisa neza kandi bihumura, ubiriye aryoherwe. Koresha aloe hand soap ndetse na aloe vera jelly mu kwisukura no kwivura. Iyi ni isabune y'amazi ndetse n'amavuta yayo bijyana. Bikaba bikoreshwa mu kwirinda, kwivura no kwisukura. Uwakoresheje izi products uko ari ebyiri acukubire na infection urinaire. Zikuraho umuhumuro mubi mu gitsina, zikurinda kwishimagura mu gitsina, zikurinda imibiri yo ku myanya y'ibanga ndetse no kwishimagura bya hato na hato. Ziguha kandi ububobere bityo ukaryoherwa n'imibonano mpuzabitsina. Izi product zituma uyikoresheje agira umubiri mwiza ndetse worohereye. Naho aloe vera jelly iri mu gakibe yo uyikoresheje ukwayo yonyine bituma ugira uruhu rwiza, intoki zorohereye, ibirenge bizira imyate no gukanyarara no kwisatagura. Muri rusange ugira umubiri umeze neza. Niba ushaka kugura duhamagare kuri 07 85 65 43 02 078 56 54 30 aho uri hose turazikugezaho kandi ku giciro cyiza. Twageze rero mu gikoni, turafata amavuta yo gutekesha dushyire mu isafuriya. Ya mavuta y'ubuto cyangwa se yayo usanzwe ukoresha wowe mu guteka mu mavuta menshi nk'amafiriti. Hanyuma ducane dutegereze ko ya mavuta ari bushya. Amavuta rero iyo amaze gushya dukurikizaho ushyiramo bya birayi twateguye. Tukabishyira muri ya mavuta byose uko bingana. Cyangwa se niba wateguye byinshi birakuzakuza kubiteka inshuro ebyiri cyangwa eshatu. Biraterwa n'abantu ugiye gutegurira bya birayi, ariko ndakubwiza ukuri n'ibirayi biba biryoshye cyane.
uburyo biteguye rero muraza kubona ko butagoye ingenzi nuko ubasha kubimenya. Hari igihe amafunguro aba atagoye ariko kubera utabizi uko bayategura ukagira ngo aragoye ukajya wenda kuyahaha uhenzwe, nyamara nawe mu rugo iwawe wabasha kuyategura. Turategereza rero ibirayi uruhande rumwe rwo hasi rushye kugira ngo tuze guhindura n'urundi. Mu gikoni rero mwabonye ko ibirayi tubishyize mu mavuta ariko ntabwo birashya, uruhande rumwe rwo hasi ntabwo rurashya ngo duhindure. Mu gihe rero dutegereze ko bishya, twateguye ibirungo bya kirayi. Ibirungo ku ruhande harimo inyanya ziseye, inyanya zisanzwe urazifata ukazisya cyangwa se ugakoresha rape kugira ngo ubone umusosi wazo. Izi ni poivro nazo twazirapye tubona poivro ziseye neza. Hanyuma tukagira igitunguru gitukura ndetse na tungurusumu. Byose twagiye dukoresha rape turabirapa, mbese bigaragara nkaho biseye. Tugira rero na sauce tomate nayo turi buze kuyitegura mu gutegura iki kirungo. Murabona ko ntabwo bigoranye, ikirungo cya birayi ntabwo kigoranye. Ni ibintu nawe ushobora kuba wenda wahinga ukweza, ari poivro, inyanya, igitunguru, tungurusumu, cyangwa se wabigura kuri boutique hafi yakwegereye. Kishobora kongeramo wenda ni ibindi birungo ukunda. Hari ukunda bya birungo by'ifu ushobora kubyongeramo kugira ngo byongere bwa buryohe ukunda cyangwa se ya mpumuro yabyo ukunda. Ushobora gushyiramo ka black pepper, ushobora gushyiramo ka turmeric, ushobora gushyiramo ka cinnamon. Ibirungo ukoresha mu gutegura amafunguro atandukanye ushobora kubikoresha. Nakubwiye ko iyi channel yacu yizewe, byinshi muzabona ni ibirungo bisanzwe buri wese yabasha kubona kuko nibyo tuba dukora twibereye mu rugo, bitagusabye byinshi cyane nyamara ukarya ukaryoherwa. Turagira kuri bya birayi byacu aho bigeze kugira ngo tubiteke nabyo bishye neza. Murabibona rero mu isafuriya ibirayi dutetse, tugiye gukora uburyo tubihindura. Uruhande rumwe rwari ruri hasi rujya hejuru kugira ngo tuze kwizera ko bya birayi impande zose zahiye. Kandi ibi birayi bitetse gutya urabona ko biba bikiriho rwa ruhu rw'inyuma cyangwa se cya gishishwa cyarwo. Ni byiza ko bishya nyine ukabona ko byahiye. Birasaba rero kubiteka akanya kanini kugira ngo wizere ko byahiye, kuko ushobora kugira ngo byahiye nyamara n'imbere bitahiye neza. Niyo mpamvu rero tugenda duhindura, uruhande rumwe rugashya n'urwo hejuru rugashya, nk'uko uri kubona ndi kugenda mbigenza kugeza bya birayi byacu tubonye ko byahiye. Hahandi ukoresha ifoke ukajuga mu kirayi ukumva ko cyahiye neza. Hanyuma rero twategereje umwanya uhagije. Murabona ko ibirayi no ku maso birebye, niyo utafata ifoke ngo ugire gutya ujonjeho wumve ko cya kirayi cyahiye, ushobora no kubibona ku maso. Iba yahinduye, ibirayi biba byahinduye isura, ubona ko rwose byagiye bihinduka. Iki ni ikigaragaza ko rero bya birayi byahiye. Turabikura mu mavuta tubyarure tubishyire ku ruhande byumuke. Urumva ko rwose biba byahiye, tugareka byumuke. Urabona ko gutya ni ibirayi bisa neza. Umuntu ugira apeti udakeneye cya kirungo ushobora gushyira hafi byagera bigatangira ukabirya. Hano biba bihiye, ariko turashaka noneho kugitegura kikaza ari ikirayi ubona gisa neza kurusha uko nguko uri kubibona. Hanyuma rero icyo turi buze gukurikizaho bya birayi tubishyize ku ruhande byumutse, turafata indi safuriya ku ruhande yumutse, dukoreshemo amavuta make kubera ko bya birayi bitetse n'umundi mu yandi mavuta. Ducanire dutegereze ko ya mavuta ashya. Amavuta rero amaze gushya turahera kuri cya gitunguru gitukura ndetse na tungurusumu.
ntabwo dutegereza ko bishya cyane, turahita dushyiramo na za poivro twateguye zirapfe. Vange. Hano rero impumuro utangira kugenda yumva ko utetse rwose bimeze neza cyane. Urakomeza uvange na ya poivro na cya gitunguru. Afite akanya gato turashyiramo inyanya ziseye, ya sosi y'inyanya twase dukoresheje akarape cyangwa se akamashini gasya. Dutegereze ko bishya hagati, ariko turashyiramo n'umunyu, turashyiramo umunyu muke uri buze gutuma rya funguro dutetse riryoha. Kirinda gushyiramo umunyu mwinshi. Tuvange. Ahangaha wanapfundikira kugira ngo bibanze bibire neza ndetse bibashe gushya. Turakomeza kugenda ducunga. Urabona ko cya kirungo twateguye cyangwa turi gutegura kiri gutogota, ari nako kigenda gifata. Ikiburamo rero ni ya tomato paste, tomate nayo turayishyira muri cya kirungo cyacu kugira ngo kize kurushaho gusa neza ndetse kize no kuba kiryoshye. Ubundi tuvange kabisa ubone ko cya kirungo gifashe kandi cyanahiye. Hariya inyanya, ibitunguru, poivro, tungurusumu byamaze gushya. Turashyiramo na ya sauce tomate kugira ngo kize kuba gisa neza. Komeze tuvange ku buryo na ya sauce tomate ubona ko ihiye. Hano rero kirungo cyahiye. Kirungo kimaze gushya, dukurikizaho ni bya birayi. Bya birayi biri ku ruhande turabifata tubishyire muri cya kirungo. Gutyo hanyuma rero tuvange tubone ko ikirayi cyose cyagizeho cya kirungo, cyangwa se ushobora gukoresha uburyo bwo gusimbiza kugira ngo cya kirayi utaza kucyangiza. Kuri ya forume twagihaye ushobora gusimbiza cyangwa se ukavanga witonze, uburyo ubona ko ufashe cya kirungo ugakomeza ukavanga bigafata neza rwose. Ubona ko ni ibirayi biba bisa neza cyane. Turategereza umwanya muke rero kugira ngo bishye cyangwa se bifate neza. Kwirinda ko bishirira, ugabanya umuriro mu gihe umaze gushyiramo kino kirungo, ari nako ugenda ucunga ko utaza gushiririza. Aha rero ni ikigaragaza ko bya birayi bihiye. Turazimya hanyuma tubyarure tuze kuryoherwa. Kirayi gisa neza, kirayi gisize ikirungo, kirayi wakwibaza uburyo cyateguwe. Karibu ku meza rero mukanya. Twageze rero ku meza. Ku meza mbabwira nti karibu muze turyoherwe rwose. Turye karame. Turye ibirayi twirye iminwa. Karame, aka ni agasereri nashyize ku isahane nka decoration. Na sereri kushatse wayirya ari mbisi. Nakubwiye ko ari nziza cyane. Cyangwa se ukaba wayikoramo umutobe. Turashyiraho ngwino nguhe. Turarura rero bya birayi isa neza. Mwereke umuntu kuri kurya ikirayi. Mwereke. Hanyuma rero nyuma turaza kuryoherwa. Urabona ko iyi sahane irasa neza, bya birayi birasa neza cyane. Nta kabuza rero ibirayi biba biryoshye. Ngwino nguhe ikindi. Ngwino hano. Ngwino nguhe. Biryoshye.
Biryoshye? Yego? Yego? Biryoshye? Ngaho manange? Biryoshye? Urabona ko ni ibirayi n'abana bakunda kurya bikabaryohera. Ikindi? Akira. Yego? Rahiye. Ngavanze urye. Vanze urye ngibyo. Karibu rero ku meza mvuga nti bon appétit. Kirayi kihiye. Kiryoshye kandi gisa neza. Ndorida. Irya. Ena hano. Mubwira umuntu ngo Banira kubashimira mwese mbifuriza kugira ibihe byiza kandi mbabwira nti muzategura ibirayi mu birye muzumva uburyo biryoshye muzarushaho kuryoherwa. Hano rero burisho ushobora gushyiraho inkoko yumutse, inyama yumutse y'inka cyangwa se akabenzi nimugakunda agafi ni ibintu bijyana kandi ukarushaho kuryoherwa cyane. Bibe byiza kuri mwese abari hafi rwose ni karibu muze turyoherwe. Koresha aloe hand soap ndetse na aloe vera jelly mu kwisukura no kwivura. Iyi ni isabune y'amazi ndetse n'amavuta yawe bijyana. Bikaba bikoreshwa mu kwirinda, kwivura no kwisukura. Uwakoresheje izi products uko ari ebyiri acukubiri na infection urinaire. Zikuraho umuhumuro mubi mu gitsina, zikurinda kwishimagura mu gitsina, zikurinda imibiri yo ku myanya y'ibanga ndetse no kwishimagura bya hato na hato. Ziguha kandi ububobere bityo ukaryoherwa n'imibonano mpuzabitsina. Izi product zituma uyikoresheje agira umubiri mwiza ndetse worohereye. Naho aloe vera jelly iri mu gakibe yo uyikoresheje ukwayo yonyine bituma ugira uruhu rwiza, intoki zorohereye, ibirenge bizira imyate no gukanyarara no kwisatagura. Muri rusange ugira umubiri umeze neza. Niba ushaka kugura duhamagare kuri 07 85 65 43 02 078 56 54 30 02. Aho uri hose turazikugezaho kandi ku giciro cyiza.